Twongeye kubasuhuza kandi turabashimira uburyo mudahwema gukurikirana inyigisho zacu. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru y'umukobwa witwa Umwiza Nadia, wabeshye inshuti ye bagashakana atwite inda y'undi muhungu. Burya indyarya ihimwa n'iryamiriza. Nitwa Umwiza Nadia, mvuka mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka. Nize amashuri yisumbuye mu ishuri ry'Indatwa n'Inkesha i Huye. Nyuma naje kwigira inama yo kujya kwa marume Ndayisaba utuye i Kigali ku Kacyiru. Banyakiriye neza ndetse banshakira ikiraka mu ruganda rwo gutunganya imiteja. Bari bafite inzu y'ibyumba bitatu. Icyumba kimwe cyari icy'ababyeyi, hakaba icyo gushyiramo ibikoresho n'icyumba cy'abana. Mu cyumba cy'abana hari harimo ibitanda bibiri, icy'abana n'icy'abashyitsi. Babyara banjye bose bari abahungu, Ndayishimiye na Ndizihiwe. Nijoro iyo twamaraga kuryama, Ndizihiwe yarimukaga akaza ku buriri bwanjye, ubwoba bukanyica, agatangira kunkorakora ahumekera hejuru, ashaka kunkoresha imibonano mpuzabitsina, ariko nkamunanira. Hari ubwo intege zabaga nkeya nkamwemerera. Ubwo tubana gutyo, ariko kandi hakaba hari umuhungu witwa Mugenzi nari naramaze kwemerera urukundo, ndetse ambwira ko tuzajyana iwacu akansaba ababyeyi. Umunsi wo kujya iwacu warageze, marume n'umuryango we baramperekeza, ariko nkaba nari maze ukwezi ntabona imihango. Ubwoba bwari bwinshi. Nibazaga umunsi nzasanga narasamye, aho nzajya hakanyobera. Nibazaga ukuntu marume yanyakiriye neza, nkavuga akazanyica. Iwacu sinari kubabwira iki. Ubwo twaragiye, barasaba, hari haje n'abasaza n'umuryango wo ku ruhande rw'umuhungu. Ibirori byagenze neza turataha, nkomeza kumererwa nabi, ndetse naje no kujya mu bitaro, ariko nkomera ku ijambo. Bafashe ibizamini byose, indwara barayibura, ntawe. Nifuzaga ko inshuti yanjye yantumira tukabonana noneho inda nkayimwitirira. Yaje kuntumira ngo dupange iby'ubukwe, turara muri hoteli yari yakodesheje, ariko nari mfite isoni nyinshi zo kumureba mu maso ngo nyobye amarari abone ko ndi umukobwa w'umutima. Ibyo kurya birananira, akampendahenda, akageza aho akantamika. Amahirwe nagize sinigeze mvurwa ibyo kurya. Umutima nti iyaba yarageze vuba iyi nda itaragaragara. Nadizihiwe ntabyo nari naramubwiye, nari naricecekeye kuko ndamuzi yari kwica ubukwe. Agira amahane, iyo mbimubwira yari kuvuga ko inda ari iye akabisakuza. Sheri wanjye yari yazanye ikaye yo kwandikamo ibizakenerwa byose mu bukwe, icyo gihe yari yatse ikiruhuko cy'iminsi mike kuko yari umusirikare. Twakoze lisiti y'ibizakenerwa, tureba ubushobozi dufite, dusanga haraburaho miliyoni, tuba twananiwe tujya kuruhuka. Twiyemeje kubibwira imiryango, dukoresha amanama, haboneka 500,000. Igihe cyarageze ubukwe burataha, ubwo nari maze amezi 2 ntabona imihango, nta kabuza narasamye. Umugabo yari afite igihe gito, nyuma y'ubukwe asubira mu kazi. Hashize ukwezi ndamuhamagara, nti sheri, nahise nsama, imihango sinongeye kuyibona. Ejo nagiye kwa muganga, bamfata ibizame, basanga ndatwite. Yarishimye cyane aravuga ati nzaguha icyo ushaka cyose, ariko umwana wanjye abyibuhe. Umutima ntacyo, ubwo nabonye umugabo afite uruhengekero. Igihe cyo kubyara cyarageze, umwana aravuka. Ubwo muri ubwo rugo nari namaze amezi 7. Umugabo namubwiye inkuru y'uko nabyaye umwana udasohoka, mubwira ko babanje no kumushyira mu byuma byo kumushyushya. Ibyo byose naramubeshyaga kuko ahantu yari ari hari mu ishyamba rya Nyungwe kandi yari ahamaze igihe kinini. Yaje gutaha asanga umwana yarakuze. Nyuma agiye gusubira mu kazi yari yishimye cyane, asigira amafaranga yo kwiyitaho, ariko umutima ugakomeza kwibaza igihe azamenya ko umwana atari uwe. Nti nta kabuza azanyica.